Muraho neza, uyu munsi natetse ubugari n'agasosi k'indagara za Zanzibari, biraryoshye, ibiryo byoroheje bigura make, muze tujyane mu gikoni. Nk'uko mubibona rero natangiye nkora mise en place y'ibyo ndi bukoreshe. Ibyo ndi bukoreshe rero harimo izi karoti ngiye gukata muri ubu buryo, wazikata uko ushaka, ushatse wazikata ikizeru cyangwa ukazikata gutya cyangwa ukazikata ari udukibe, biterwa n'ubushake bwawe. Turakata karoti tuzirangize, nyine biterwa na karoti wateguye n'abantu ugiye gutekera, cyangwa se biterwa n'ubushobozi cyangwa n'ubushake bwawe bw'ibyo ukeneye guteka. Nakase karoti rero gutya mubibona, gukata neza, ushobora kwiha ibyo gukata vuba vuba ukikata urutoki, ushobora kwigana abandi nyine ukumirwa. Karoti nakomeje ndazikata ndazirangiza, nizere rero ko mumeze neza aho muri hose, nanjye meze bon. Ndabashimiye abakoze subscribe, batarayikora namwe muyikore, musharinge n'amavideo yacu, mudutere inkunga, nukuri muraba mukoze. Nkuko mubibona rero nakurikijeho igitunguru. Igitunguru nacyo wagikata uko ubishaka, biterwa na mudu wabyukiyemo cyangwa se nuko ushaka ko ibiryo byawe biza kuba bigaragara ku isahani. Iki gitunguru cyose rero ndagikata, nta na gato nsiga. Igice kimwe nari nkirangije, nkata n'ikindi. Ubundi biba byiza kubanza gukora mise en place y'ibyo uri bukenere, ukabishyira ku ruhande, noneho ugateka bikuri ku ruhande, nta kindi kintu uri bujye gushaka ku ruhande. Ibitunguru rero nuko nabikase, nta birenze, ni ibintu bisanzwe. Ushobora kwirira akabugari kawe kore urishije indagara, si ngombwa inyama, kandi indagara nazo ziba zifite intungamubiri. Sinzi ukuntu rero nagiye mu isoko mbona Zanzibari, ariko mbona zirabyibushe, ni nini cyane, zirajya kungana n'urusambaza. Mpita niyongoza kurya ubugari rero, mpita nzigura. Nubwo zihenze ariko ntabwo zahenda nk'inyama, nanone gusa zihenze kurusha za ndagara zisanzwe twita indagara z'umunyu. Nahise nzigura rero, mpanga guteka ubugari. Kora mise en place yawe rero, utwukase ugashyira ku ruhande kugira ngo ubone aho ukatira ibindi ugiye gutegura. Nari ndangije karoti n'igitunguru, mfite inyanya 3 nari nazihase. Ibi ndi gukata nabironze, kuko ntabironze mba ndimo ndihima, ntabwo ndi guhima mwebwe mundeba. Nabanje kubironga biracya neza, kuko iyo umuntu ushobora kubiteka bitaronze, niwe uba wihima pe, bituma abana barwara, niwe ubajyana kwa muganga. Urumva rero ayo makosa ntabwo umuntu yayakora. Inyanya rero nazikase muri ubu buryo nazo, kugira ngo nazo tuzikorere mise en place, dushire gahunda zacu zose ku ruhande, kugira ngo gahunda nyine ubwo ni ibi bikoresho mvuze, kugira ngo nteke nta kindi kintega. Kwa kundi uteka ujya gushaka igitunguru kiri he, inyanya ntabwo nazikase, oya. Uyu munsi nakoze mise en place y'ibyo ndi bukoreshe, kandi urabona ko ari ibintu bikeya buri wese yabona. Murabizi ko hano intego yacu ni ugukoresha bike dufite, bikazatugeza kuri byinshi twifuza. Gushaka rero ni ugushobora.
ubushake nibwo bwa mbere. Inyanya nazo ndangije kuzikata, urabibona nazo ndishize ku gasahani ku ruhande. Yego, wamenya ko izi ari inyanya 3 ko mbona zibaye nyinshi cyane, ariko zari nini. Ngizi za Zanzibar rero nari nazishize mu mazi, urabona ko zibyibushye. Umva ni nini pe, nkurikije izindi naguraga izi ngizi ndabona ari nini cyane, wagira ngo ni urusambaza. Nari nateguye rero n'agatungurusumu, urakabona nagasekuye kugira ngo nteke. Ubwo rero maze gukora mise en place, tugiye gutangira guteka. Ndakoresha agasafuriya. Isafuriya rero murabona ko irimo amavuta atari menshi kandi atari make. Ndabanzamo karoti zanjye mbere y'igitunguru. Ushobora kwibaza ngo kuki utabanjemo igitunguru? Igitunguru ntabwo nshaka ko kiza gushirira, gusa ntabwo ntinda kugishiramo, kandi murabizi ko karoti zikomeye kurusha igitunguru. Tangiye guteka rero, uko tugenda tubikurikiranya muraza kubibona. Nizere rero ko aho muherereye hose mumeze neza, natwe tumeze neza, twari turi amahoro. Mana, nsigaye mbura umwanya wo kwa uploadinga kubera impamvu nyinshi zitunguranye, ntabwo biba byoroshye, ariko turashima Imana ko Nyagasani aba yashizemo umuyaga akagira uko abigenza, bimwe akaba byoroheje kugira ngo umuntu abe yahumekaho gato. Ariko ku bindi bisanzwe nta gikuba cyacitse, nuko ari utuntu tuba twaje twivangavangamo. Turabinginze rero mujye musharinga amavideo, iyi ni tungurusumu ndi gushiramo. Mujye musharinga amavideo yacu, ni ukuri mudutera inkunga, ntabwo biba byoroshye pe. Kuba mu rugo wenyine, kwirirwa mu rugo wenyine, kwizengurukaho, ugatungurwa umwana akarwara, ugatungurwa ukumva ngo umwana ku ishuri abana bigenze gutya na gutya, n'utuntu tugenda twitambikamo buri munsi. Ubu kwirirwa mu rugo utagira umukozi ugufasha, umaze kubigiramo experience. Gusa ni byiza pe, kubaho nta mukozi ugira ni byiza, ariko nanone hari igihe kigera ukabona uramukeneye. Dore za ndagara naberekaga ukuntu zingana, hari igihe kigera ukumva uramukeneye. Urugero nk'iyo umwana kurwaranye, cyane ku bantu baba batuye kure y'imiryango yabo, nta muvandimwe uri hafi ngo aze kugufasha, wumva wa mukozi akenewe. Ariko nyine urihangana, iyo wumvikana n'uwo mubana, mubigendanamo neza, mugafashanya. Gusa Mana yanjye, mbabwije ukuri, birashoboka ko wabaho nta mukozi ufite mu rugo, kandi njyewe umwaka mbimazemo ni ibintu byiza. Umva, abakozi bagira gaspillage imwe, sinzi ko nayibabwira. Ubishoboye wabireka, kuko ubishoboye wareka kuzana umukozi, kuko ugeraho ukimara kumureka bibanza kukugora, ukibaza se kakazi ndagahera hehe, kakazi ndagakora ngahere, kubera ko umenyereye ko ari ugakora weho ukora dukeya wigendeye wagiye mu kazi. Ariko amezi 2 ubu utangiye gushira ibintu byawe kuri gahunda, utangiye kumenya uko ugomba kujera ibyawe no kumenya ko ugomba kugakora nta mukozi uhari. Umva, ujye kugera mu mezi 6 wumva nta n'uwo ukifuza kuzana. Mwabonye rero ko twashizemo sorwatomo, dushizemo n'indagara. Nubwo nagiye mu nkuru, nizere ko muri kubireba uko mbikurikiranya. Yego, Zanzibar zacu rero nazo tuzishizemo. Yego, mukomeze mukurikire, nanjye ndi kubahereza ubuhamya bw'ibyo maze kubona mu kubaho utagira umukozi wo mu rugo.
wari uzi ko iyo udafite umukozi wo mu rugo, nk'urugero wenda ufite nk'umwana umwe cyangwa babiri, ushobora guteka ukabona ibiryo biraye, wenda uraje nk'umuceri n'isosi, wenda n'isosi nk'iyi ngiyi. Noneho iyo ufite umukozi wo mu rugo ashobora kukubwira ko nta kintu cyaraye cyangwa se ari bikeya, ukaba wahaha ibindi, noneho waba wiriwe mu rugo ukaza uzabona muri puberi yawe huzuyemo ibiryo. Ariko iyo umukozi adahari umenya ko bya biryo byari bihari, ukaba wabishusha bakabirya saa sita. Kandi ikibabaje, uwo mukozi akubwira ko bidahari kandi adashaka no kubirya, ari ukubimena. Yiba yakubwiraga ko bidahari byashize, byibuze ari bubishusha akabirya cyangwa akabiha abana. Ariko hari ukuntu bajya bifata, hari ukuntu abakozi bo mu rugo bajya baza, urugero waba umwitekeye ibijumba ukumva yabwiye abakozi bagenzi be ngo njye naje mpunga ibijumba, ngo noneho nje mbihasanga. Waba witekeye ibiryo ibyo ari byo byose bya kinyarwanda, ngo njye ibi naje mbihunga, ngo none ngo bari kubingaburira, ukabyumva n'abandi bantu. Ikindi cyiza nabonye cyo kutagira umukozi wo mu rugo, urabizi abantu mwatunze abakozi bo mu rugo, mujya mu kazi mubasiga mu rugo, muturanye n'abandi bantu, wenda mu rupangu aho ngaho, wenda abo bantu birirwa mu rugo cyangwa se batanahirirwa. Mwumvise muzi udutiku tuba duhari. Umukozi wawe, burya umukozi wawe ugenda buri munsi utuye ahantu uturanye n'abantu, cyane cyane abagore, umva abagore cyangwa se abandi bakozi, umva bamushyiramo politike ku buryo udatunga umukozi amezi 2. Iyo akabije amara amezi 3, ejo akaza agahita yigendera bamuteye ubwoba ngo hano nta mukozi uharamba, ibiki n'ibiki, bakamushuka cyangwa bakaba bamurangira n'akandi kazi utabizi. Izo rwaserera rero zose iyo udafite umukozi wo mu rugo ntaho uhurira nazo. Ikindi noneho baba bamubaza amakuru yo mu nzu iwawe, ibyahabereye. Aha nanjye gukaranga ubu bunyobwa kugira ngo mushyire mu isosi ize kubifasha, kuko ari isosi yo kurisha ubugari. Reka nkomeze mbahe inkuru nyine ubwo mutayinsabye, ariko ibyo mvuga hari abari bubyumve batunze abakozi bo mu rugo bagahita babikurura bakabibyibuka. Iyo ufite umukozi wo mu rugo, ntabwo ari bose, umukobwa umwe atukisha bose, hari n'uwugira shahu ukagira ngo ni umwana mu rugo. Ariko la majorite nuje ari muzima asanze abandi bakozi aho mu rupangu cyangwa abagore birirwa mu rugo batagira akazi, umva baramushuka bakamuhindura, ukibaza uti ni wa wundi twavuganaga w'umwana mwiza numvaga. Amakuru yawe rero yo mu nzu, hari igihe ugira umukozi wo mu rugo, ibyabereye mu nzu byose ukabisanga hanze, ukayoberwa niba ugira umunyamakuru mu nzu, ukayoberwa niba abantu barara bashize ugutwi ku rugi rwawe. Ibyo byose kubera iki? Kubera umukozi wo mu rugo. Manage munyumve neza, ntabwo ndimo kumusebya, baradufasha pe, ariko ubishoboye wamureka. Niba hari bankurikirana, ukuri mumbabarire ntimunyumve nabi. Niba hari abakozi badukurikira hano, mumbabarire pe, ntimunyumve nabi, gusa namwe mubyibuke. Iyo nta hantu muza gukora akazi ko mu rugo nyine, ugasanga abaturanyi barimo barabateranya na ba nyokobuja cyangwa abantu abakoresha banyu, mubyibuke, mumbwize ukuri. Ibyo ndimo ndavuga rero, njyewe ndengeje umwaka ntawe nkigira.
akazi kanjye karahagaze, ndavuga ntabwo najya nirirwana n'umukobwa mu rugo twese twirirwana turebana, reka mbe nkikorera mu gihe ntarabona kandi nzaba mushaka maze kubona akazi. Ariko ubu umva, manza nimbona n'akazi umva nzajya mbyikorera pe, nzajya mbyikorera. Ubundi nshaka umuntu umesera, urabyikorera. Ikintu kiba kigoye ni ugushaka umuntu ukumesera no gushaka umunsi wo gukora isuku, ya suku yo mu byumba byose byo mu nzu, munsi y'ibitanda hehe, ushaka umunsi. Urumva ntabwo ukora kuva ku wa mbere kugeza ku cyumweru, ushaka umuntu ugufasha akageza kumesa umunsi runaka, hanyuma ukajya ushaka nawe umunsi wo gukora amasuku. Ubundi ibindi byose ufite abana 2 cyangwa 1 cyangwa se benshi abandi baba muri interina, ntabwo biba bigoye. Ako kari agaciyeho ku bantu mutunga abakozi bo mu rugo, mwibaza niba mwabareka bigashoboka. Birashoboka rwose, birashoboka. Ubwo rero isosi yacu yahiye, murabona ko ndi gusonga ubugari. Yego, ndi gusonga ubugari bwo kurisha agasosi kacu. Ndabinginze mwa bakobwa mwe mukora akazi ko mu rugo, nukuri ntimunyumve nabi, ibyo mvuga murabizi, ntago mvuze ngo ni mwebwe. Umukobwa umwe atukisha bose, ariko namwe murabizi ko hari bagenzi banyu bafite ukuntu bifata iyo bamaze kugera mu kazi. Niba tutabihuriyeho ibyo bintu, muzabimbwire muri comment. Reka rero twitekere ubugari bwacu, twigire kwirira agasosi kacu ka make kadahenze. Niba utarakora subscribe uyikore, niba ugejeje aya masaha utugeranye ahangaha ukireba video, ndagushimiye, ndakwinginze yirangize maze muze ni karibu dusangire ubugari n'isosi y'indagara za Zanzibar. Ndabashimiye rero, Imana ibahe umugisha, Imana ibongerere umutima w'urukundo. Ndabakunda kandi mbahorane. Ciao ciao. Reka murebe ukuntu ngiye mbumba ubugari. Mfata igikombe cya plastique cyangwa isahani ya plastique, nkakoza muri amazi ashushe yanjye natetse yo guteka ubugari, nkagenda mbubumba kugira ngo buze kuza bumeze neza. Hari ukuntu warura ubugari ukibaza se ubugari babukandagiyemo, urabubumba neza kuko bugiye kubutegurira abantu nyine. Kandi niyo waba utagiye kubutegurira abantu ari ubwawe, ugomba kububumba ukarya ibintu bisa neza. Urabubona, wabubonye. Reka twarure n'agasosi noneho tujye kurya. Tubonane rero muri video y'ubutaha. Ciao ciao. Imana ibarinde, ndabakundaga, turabakundaga. Una musosi wandagala, una musosi wabibonye biryo, ubundi ugashisha ukabyibuha, bakayoberwa ibyo urya bakagira ngo wagezeyo kandi witungiwe n'indagara. Bye.